urakaza neza mu rubanza. Nutsinda, urajya mu ijuru. Tangira uvuga amazina yawe. Icyakasha, icyakawe, nayibona irungurutse. Ceceka, ntiwongere gusakuza. Mutubwire amategeko n'amabwiriza yubahirizwa hano, sibyo? Niba ari uguceceka, twaceceka. Njyewe nshobora no kumara umunsi ntavuga. Icyo usabwa ni uguceceka, kuko ubu ngubu amagambo yawe ntago akenewe. None hakenewe iki bikorwa? Urubanza ruratangiye. Urashinjwa ubusinzi bukabije. Ntabeshya aricyo. Icyambere kiraguhamye. Umva nkubwire tutitiranye ibintu. Buriya gusinda si gusinda ni ukuvuga ngo iyo wasinze urasinzira. Iyo usinziriye ni ukora icyaha. Mugi. Yezu we Yezu. Namubonye Yezu ntabwo namwemera. Ako Yezu nawe yanywaga inzoga. Wabonye mu bukwe bwe kanyoni yakoze. Ibaze ko abandi bakimutegereje hano hari. Wowe ninde ukubwiye ngo winjire? Niba ariko mubihisemo, reka muburanyirizwe hamwe. Ntabwo ndi kumwe na. Garukiraho. Tangira uvuga amazina yawe. Ntabwo yababwiye se. Uko tureba gutya turabavandimwe. Sibona n'amakote se. Ariko niba atayakubwiye nitwa Rusine. Rusine? Wowe na mugenzi wawe murakaza neza mu rubanza. Ntabwo muzi izina ry'imana. Nanjye ntabwo muzi n'ukuri. Mugi ngenda kuzi. Ntabwo muzi rwose Rusine. Nanjye rwose ntabwo muzi. Nimuceceke. Ako uriya mugabo nawe ni umutindi. Wumva ko afite amarere. Ibyaha ntibibahama. Banyi yawe ndende. Murajya mu muriro utazima. Banyi yawe. Ceceka dutange. Ako sinakubwiye ngo ceceka ntabwo wumve. Rusine, subiza kino kibazo. Ese warabatijwe? Ndabatijwe. Ubuse wowe surandebye ubona narabatijwe? Subiza ibyo ubajijwe. Uri kuturira umwanya. Umwe nanjye nzaba uwo wanjye uburyo. Nanjye umwanya mufite se nta kazi ngira. Nta kintu na kimwe ngira kintwara umwanya. Ceceka. Umwana uzamura. Tega umunsi mubi we. Kubera ukuntu uri kwitwara, urajya mu muriro. Mugi wansabiye imbabazi koko. Reka musabe imbabazi. Ubizi ko ndi umwana kuko wansabiye imbabazi. Musabe imbabazi. Nongeye kubasuhuza mwiriwe. Rero ukuntu ibintu byagenje, sibyo? Ceceka, uvuga ibyo ubajijwe, ibindi ntago bikureba. Noneho niba bitandeba, sibyo? Reka noneho wowe bikurebe.